you all for being with us. Murakoze cyane. And we have a celebrity in the room. Ni karibu cyane Ashton Small. Twishimiye kukwakira. MC, the floor is back to you. Another round of applause to our Minister of State. Thank you. Thank you. The innovators. Of course, today we have invited our special influencer, Enoch Uwizeye Kagarara. Actually, mu Kinyarwanda iyo umuntu yigiraga Kagarara byabaga ari ikintu kibi cyane, ariko Kagarara yahejeje icyubahiro izina Kagarara. So twagutumiye kugira ngo tukwereke ko wahesheje ishema content creators, especially muri category y'aba content creators bafite ubumuga. Twifuzaga yuko tuguha icyubahiro uyu munsi ukanaduhembera umwe muri bagenzi bawe watsindiye igihembo uyu munsi. So that's why we invited you. Icya kabiri, ngira ngo nyuma yo kugutumira turashaka yuko nyine wanadufasha no mu kudesigninga uburyo twubaka politike y'ubuhanzi ariko idaheza, yibuka buri gihe n'igice cy'abahanzi, content creators, artists, people in the creative industry who have disabilities. So I want you to help us to champion our inclusive art policy. So niyo mpamvu twamutumiye. Turanifuza yuko twanamuheraho ubutumwa kimwe n'abandi bose. Twishimira nk'iyo tubonye Merci yaratsinze, yitangiriye umushinga Gen Z Comedy, aratsinda, arakomeza ashaka partnerships, networks. Uyu munsi abantu bose bifuza gukorana na Merci, nkeka ko ari ukubera ikintu kimwe. No kubera ko mu gukora umushinga we yubashye principles. Icyambere guhozaho, ntabwo yigeze acika intege, ahozaho. Icya kabiri ni discipline, ndetse n'icyo nakwita nko gushyira ibirenge hasi. Hari igihe Imana igutera iteka ukagira umugisha ukabona impano, ariko ikaba yatuma ubyangiza mu gihe gito. So twifuzaga yuko umuntu wese ugize opportunity, ugize amahirwe, atabipfusha ubusa, cyane ko turi abantu beza kuguhypinga. We give you a lot of hype. Turagushima rwose, tukagushimagiza, n'ahatari ngombwa tukakogeza. Noneho hari igihe nawe bikurenga ukogera koko. Ni natwe kandi tugaruka nyuma tukaguseka tuti byari by'umuriro w'amashara, byari ibintu bidashinga. So we want you guys to learn from each other, hanyuma tugashimagiza, tugashyigikira buri gihe umuhanzi cyangwa se an innovator with discipline. N'abamerisi bose baracyari young generation, baracyakura, ntabwo wavuga ko hari aho uragera, ariko abakiza batoya, the Kagararas, the Rumagana warimo kubaka ibindi bintu, twifuza yuko mwaba nibura inyenyeri itazima. Turabafite abahanzi, turabafite abahanga, turabafite innovators, tuzana bagatangira bagakora, ariko ngira ngo discipline ikanga. Urugendo rwa discipline rero nirwo ruba rukomeye, tuzagerageze tururinde. So twifuza ko rero twakwakira Kagarara, ariko nawe akamenya ko ni time yo kugira ngo ibyo akora niba asanzwe abikora ntahite abihindura ngo ajye kure, yitandukanye nabo yabanaga nabo, hanyuma n'abandi bose bashaka kuba bagira icyo bamufasha. We wanted to tell even the partners, if you want to do something for the people with disability, he can be a very good brand ambassador. So we can really recommend him as long as you find value in his services. So twifuzaga yuko nabyo abantu bazabishobora bazabikora. So ikindi muri iyi sale twatumiyemo abantu nkuko ba Merci bakomeje kubivuga, the 100 winners of the Aguka Ideation Program
nta kindi bazanye. These young people who have won $3,000, they just came with an idea. Kandi twebwe nuko dufite ubushobozi butari bwinshi bwo guhemba ijana gusa, twagahembye benshi cyane. If we had a lot of money, we would have awarded or we have given a lot of awards to many young people who participated in the TEF business education program. But the problem is that we have a limited amount, a limited budget. We could only afford the 100 awardees. Ariko icyo nabwira urubyiruko rw'u Rwanda, turi mu gihugu aho nibura tubereka proof of concept ko kuzana igitekerezo bishoboka. Mwabonye Eastern Province ariyo yabonye abantu benshi, ariko iyo tubabwira uturere uzasanga akarere ka Kayonza niko gafitemo abana benshi. And we were asking turi kubireba mbere yuko tubizana hano, why did Kayonza? Ariko iyo unareba twe dukurikira no ku mbuga nkoranyambaga, abajene b'i Kayonza itangazo rikorewe muri Minafete bararisharinga hagati yabo. Itangazo rikorewe muri Minagiri baragenda bakajya ku kigo cy'urubyiruko bakarisobanura. Ubu Youth Connect Awards twatangaje ko dushaka ko abantu ba-applyinga this year. Abajene mu bimenye impamvu twatangaje ko Youth Connect Awards z'uyu mwaka zirarangira no kwa karindwi, nuko umufatanyabikorwa wacu ashaka yuko igihembo tugitanga mbere yo kwa 12 k'uyu mwaka. Ubu hari umujene wicaye umva ngo nzabikora, cyangwa biriya hari abo bireba, hari abo bigenewe mwebwe, bigenewe urubyiruko ahariho hose. So ibanga rero abajene b'i Kayonza barusha abandi bajene nuko babifashe nkaho ari inshingano, iyo babonye opportunity bayijyamo, yaba ari ukwiga, yaba ari training, yaba ari gushaka amafaranga, they are there. Mu bajene ba Eastern mwabonye harimo nka 11 ba Kayonza gusa, only the one district, kandi bafite good projects. So nayambabwire ko rero intara mwabonye ziri inyuma, the north and the city of Kigali, nuko abantu batashyizemo imbaraga zikwiye. So twakifuza yuko mwabwira bagenzi banyu, ibigo by'urubyiruko nk'abajene b'i Bugesera bafite the new Imbuto Hub for the youth, ibigo by'urubyiruko nka za Musanze bimeze neza, ahantu hose ari Hanga Hubs. Iyo tushyize hanze itangazo ryuko twifuza urubyiruko rutsindira igihembo, just go there, organize, co-create, mukigishanya hagati yanyu, we are sure ikigaragara iyi terambere twifuza rero n'urubyiruko rirashoboka. Ndashimira UNICEF iruzuza imyaka 40 iri mu Rwanda, basohoye indirimbo yitwa Kuri buri mwana. Kuri buri mwana, umuntu wese ufite telefone uyu munsi ajye kuri YouTube arebe indirimbo yitwa Kuri buri mwana. It's a great song. It has been crafted and produced by Sherry Silver Foundation with Andy Wumuntu. It's a great song with a great message. Ni indirimbo ifite ubutumwa. Ni indirimbo ifite ubutumwa, muze kuyireba. Kandi we thank you for, first of all, to give jobs to our artists, and number 2, to the idea that young people can strive. And you have done it for 40 years, and we have been part and parcel for that. We thank you for that collaboration. Turacyakomeza tugeze mu cyiciro cy'abafite ubumuga. The youth with disabilities. Watsinze yitwa Ibyishaka Ruth. Let's clap for her. Amashimwe cyane kuri Ruth. I will be welcoming the Deputy Executive Secretary at NCPD and our social media influencer and content creator, aka Kagarara.
Congratulations to her again. Tugeze mu cyiciro watsindiye. Nakada. Twagiye muri Art Connect. Naho harimo ibyiciro. Yego. Tugiye mu cya Literary Arts. Uwatsinze yitwa Iradukunda. Mwe